Urukundo ruzansaza, ni wowe undinda amakosa. Niyo twe twasaza, urwacu ntiruzasaza. Far away, far away, byacu bizabacanga, bikomeza kubacanga. Far away, far away, byacu bizabacanga, bikomeza kubacanga. Yo yo, byaje gutangira nkunda, birakunda, none ubu turasoroma amatunda. Nta cyiza nko gukunda, bityo ugakundwa, ukava mu bizunga. Ndimo ndatwa umunyenga, buri munsi ni amateka. Abanzi banze guseka nubwo bigiza nkana. Uru rukundo n'ubukana rwatangiriye mu bwana, tutobana kondo, tugendana, twigana, dusekana, none turabikoze. Barajyahe aho babaha umusururu munywe. Hano iwacu rero indamukanyo ni "Yesu ashimwe", abandi bati. Kandi nanone hano turagira tuti "Kristu Yesu akuzwe", abandi bati. Turagira tuti kandi na ba bandi bizihiza Yehova ko ari umwami, bagenda babwiriza urugo ku rundi, baragira bati "Yehova ni umwami", mumfashe tubikirize ngo nibyo koko. Na ba bazima bari mu gisibo cya Ramadani baragira bati "Salamu ariko". Reka ngende mbikirize ngo salamu alaikum warahmatullahi wa barakatu, ari subulaye watara azaba ijuru rya Firidawusi, abarinde shayitani na Ibilisi, ubundi anabarinde jehenomu. Mumpe amashyi byaro. Wa mugabo wa wundi wagiye ku musaraba agatangaza ngo byose birarangiye, niwe mwami n'umukiza wacu twizera. Mwamvugiye mutamena bizera Imana. Murakagira Imana n'ibifumba by'amafaranga naba mbona rwose ibintu biri buze kuryoha. Hanyuma rero dufite umugabo w'umugisha wasizwe amavuta, Imana yemera yuko azajya adusabira mu ijuru, imigisha ikagoborwa. Niyo mpamvu ngira ngo sabe Rutagengwa mu byubahiro tumugomba, twebwe twateye impamvu ishoti dushyikira umusaraba, naza turagize uno mugabo wo hejuru kugira ngo ibyacu bijye mu bwishingizi bwa Nyagasani. Yaratunganya amata iyavuga. Manuel, humura, tugiye kukuremera, ntugire ikibazo rwose. Sibyo Marinye? Hari igihe ureba koko ugasanga umuntu ni uwa Yezu. Njyewe naravutse, data nyita apfa kurera, ariko n'ubu ntazi aho nagiye. Okay, DJ, cutsa gake mwibwira utujwi.